Chéri. Oui, karame be. Se kuri kunsiga, ubwo urumva ibyo ari ibiki koko? Chéri, ko nari nzi kuri bwatege. Uyu munsi nta modoka tujyana. Imodoka ntago yogeje, ahubwo nagira ngo wumvire Kadoga yoze. Kadogo se ndamenya ari hehe ubu noneho? Ako be, wambaye neza, ariko ubu ntibazakuntwara wa mugore we. Ndi kubona ikanzu, wapi pe. Ako gakweto se ubwo wakaguze ryari? Kadogo gasigaye azihanagura akazipfubya. Mana, Kadogo Umva. ari hehe koko? Chéri, ndi kukubaza, izi nkweto ubwo waziguze ryari? Ese chéri, izi ntabwo arizo wanguriye kuri Saint Valentin koko? Eee, komana yanjye we. Usigaye wibagirwa. Tugende, Kadogo ariko Ya, simubonye. Ariko se? Chéri, reka mpamagare Kadogo aze koza iriya modoka, ndareba tutari buyikoreshe. Se wamuhamagaye narira kugira vuba, ndi kwihuta. Allô? Se Kadogo uri hehe ko nakomeje kuguhamagara nakubuze? Ubu ntiwasubiye ku muhanda koko? Iyo modoka uze kuyoza, dore umaze iminsi utayoza. Ngiye gutega akamoto, nta kibazo, sibyo? Chéri, nizeye ko yabyumvise, reka tugende mu kazi. Nubisoza ubwo uri bumve pe, nkuhamagare nkubwire ikindi kintu uza gukurikizaho, sawa? OK, byakunze. Reka ndebe Kadogo adushakire umumotari abe ariwe utujyana, imodoka uyu munsi turayihorera. Nta kibazo, nta kibazo, chéri. Reka tugende nabi. Ah, yo, Kado, umva se mwana, siko nkubonye nagushakaga. Beze bite? Sawa man. Nyokobuja arimo se? Ntawe urimo se. Cyangwa wa mubosi umwe uteye ufite ibigango nk'ibya Rutambi ntawe urimo? Aha bagiye. Bagiye. Bagiye ku kazi. Nabasha, ariko se buriya nta muceri urimo ra? Reka buriya ngende gafotozi. Ntawe. Nta muceri urimo? Ah, nta byashize. Ese buriya kuri za deal nyine ba babuja bajya bagira ziba ziri mu cyumba. Nari ngeze hariya ijya nyine. Mpora n'umwana nyine yaranyemereye kugira. Yaranyemereye. Buriya yaranyemereye ko najya gufata ku ntutu. Ntago, reka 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 rwose. Kuri n'akamvirope se wari ugiye? Nari ngiye ku muhanda tu. Wari ugiye ku muhanda? Ubu ngiye guhaha. None se nta kuntu twazamukana ko nanjye nari njya hariya haruguru? Ede tu, nanjye nari ngiye ku muhanda kuzana amakara yo gutekesha. Ahubwo se nta bantu bajya baza hano baca hano kuri ibi bipangu bavuga ngo bakeneye abantu bafotora ibintu by'ubu bijyanye n'amakwe cyangwa byo gukamera? Ntabona numva sera, ariko boss nawe numvise abivugaho. Ya, boss wawe? Boss wanjye numvise abivugaho. Reka wibire akabanga, uriya boss wawe nigeze kumusanga hano nshaka kumufotora, azana ibintu byo kugira kwanga kumpa avance, mpita mukatira. Niyo mpamvu boss wawe ntamwiteze. Umuntu arije kureba ko ahari ngo ndebe ko namusaba imbabazi. Rero ntawe uhari, yagiye ku kazi. Ubwo sinzi uko mwabonana. Oya, nta kibazo, tuzamukane. Hari ikintu wari wibagiwe se ugiye gufata ko nawe mbonye usubiye inyuma? Ah, banza ntacyo. Nta kibazo, tuzamukane wenda ubwo. Ariko iki cyana kimaze kunanira, cyagiye kubungera, yasinziriye cyangwa? Cut. Salama papa wanjye. Ni fresh. Umeze neza Ni mwari? neza. Iminsi myinshi. Hajya turaziranye ra. Duherukana cya gihe twagiye mu bukwe bwa Debeli. Mbonye. Nakwatse na nimero ndavuga ko ukeneye. Ni bya kameraga bwa bukwe bwa Debeli. Rahera. Okay, narakubonaga. None se wabonaga ntabukamera neza. Kabisa, Hariya- Why are you running? Why are you running? Mbese nanjye mve nkutema akantu se mwana. Nari mfite akantu k'umwana ashaka kwigira ukuntu baje, ashaka kujya nyine nk'umuntu mukuru nanjye. Yagapeze. None se nta kuntu nabifashamo? Yagapeze. Oya, mbese nshaka uzaze ufotorere écouteur imwe. Ariko abahungu bimwe ushaka kujya gutera ivi cyane. Reka nkubaze, ubundi ugutera ivi uri umuntu w'umusore? Niyo mpamvu nyine. Umukobwa se ari gutereye? Uruwahe ariko ja? Uruwahe? Wenda guha ikiraka ugashaka no kuntegeka Nta gutanga kibazo. amabwiriza. Birakora se? Njye mfite kamera. Birakora? Njye mfite kamera, ngwe Fotora ariko sample. turebe, fotora. Ngwe sample kagwe sample. Nabibonye noneho. Ayibonye. Noneho ubwo ngubwo wampa nimero yawe nkaza kukubwira kuko turi bubonane mu kanya. Nimero yawe? Nimero. Ahubwo se waretse tukajyana njye nawe kugira ngo nyine Ni naho nari ndi kumanuka njya ahubwo. Niho Niho wajya? nari ndi kumanuka njya kugira ngo duhure. Ubwo twajyana Yarandangiye none. iwabo, kuko n'ubundi iwabo bari bimutse muri ino minsi, yarandangiye ahandi kintu. Cyangwa ubwo ni wa muko si agakobwa njya mbona gafite inyinya? Cyangwa sha mujya muhura? Tujya duhura. Ko mbona usa nk'umuntu sha yigeze kumbwira ngo ubusore bumukurikirana. Oya, njye se ndi umusore? Uri iki? Nawe ndi umusore. Uri ikibwa? Ndi gafoto. Ujya ugira nk'umuntu Oya, njye w'umugabo. ndi cameraman, ibyo bintu Ntabwo ujya ugira, reka twumve. Oya, ahubwo tugende icyo kirakukinemo banze mbikurikirane vuba. Okay, Ntari tugende. Nizere yuko ibintu byawe ari neza ku buryo umwana ndi bugerageze. Ibintu ni free. Nta bintu bya satani biri buze. Satani y'iki? Sha wanengwa wa mugabo k'abantu banjye basigaye barasa. Ariko njyewe ko ndi cameraman wa do Kadafi, ni njyewe umufatiye. Noneho urankomye urumve. Abaroki bose bararigiye. Rahira. Ndetse ndakubeshyera. We urayandya, ariko se buriya nta kuntu reka tunumvikane igiciro ubundi. Ubundi igiciro. Nyine ni ukuvuga ngo ubundi igihe amashusho, ubundi igihe njya nyafatira nyine ubwo njyewe ubundi nkamerera hejuru ya miliyoni 8, hejuru na 10 na 20. Kaze mwana wanjye. Hi, birakaze. None se nta kuntu naguha bitanu tukabigabana nanjye? Uriya mukobwa nubwo ngiye kumwambika impeta hari ukuntu ariko. Nyine wowe umva, uri mu nyungu zawe ugiye kwambika impeta. Oya man. Uri mu nyungu zawe ugiye kwambika impeta. Nk'umuntu w'intega nta kuntu wankirira nyine. Buretse gato, buretse gato, ikiraka. Yes, allô? Mbese batakuntwara mwana banjye bumukubye tuvuga. 20 miliyoni uri kumva bagiye ku Oya, mbese nkubwire, reka nkubwire, nta kuntu twayagira bibiri se? Nta kuntu twagira bibiri? Gusange urahita unegera na Umve moto. mwana, umve nkubwire, nta kuntu twagira bibiri? Oya mwana, nta kibazo. Tuyagize Ngaya, sekisa. oya, Sekisa. kandi ndigendera. Reka nkwereke, reka nze nkwereke nguhe avance, avance. Sawa. Kanze ndaje. Twagiye. Twihute ngire vuba. Sawa. Mpite njya gukorera uriya muntu. Ariko icyo gihumbi turakigabana. Oya, turakigabana. Umva, irindazi rimwe niryo ndakubwira. Oya, turakigabana. Nimba ubyanze Oya, njye ndigendera kandi ndigendera. Tugende. Bitanu turabigabana, bitanu. Bitanu se kandi umpaye 1000? Oya, ariko Ariko ntabwo waretse nkwaye amagambo bitanu. kandi uratuma umwana akunyuzamo ijisho, ubundi ntabwo. Harya. Tugende. Chérie, bite se? Ni byiza. Iminsi myinshi. Kuri twese. Umeze neza? Meze neza. Umaze gucya. Oya, ni ibisanzwe. Ko mbona uri kugenda ubamushye? Oya, ni ibisanzwe. Ni njye mfite umukobwa muri ino Kigali kabisa. Ni ibisanzwe. Wari umeze neza, ntari bisi? Yego. Ahubwo se ko watinze? Ahubwo nari ngiye kuyoberwa. Chérie, musigaye mumeze neza. Ubu se ubu hano hantu harimo amayobera ko? Wapi, nari ngiye kuyoberwa, sinzi ukuntu mbajije umumotari hano ruguru unanzanye n'ubundi ko ryagiye tuvugana kugira ngo uhite nihuta, nafashe akamoto kugira ngo gahite kangiza iwanyu vuba vuba. Ahubwo se wari umeze ute? Nari meze neza. Mbese tumanuka hano hepfo, hari akantu nshaka kukubwira. Tumaze n'igihe kinini tudaherukana. Tuganire. Uriya mutipe nk'ubwo amaye avanse ko mbona akomeje kumanukara. Sha uriya ndamukurikirana cyane, igire kureba kiriya kiraka cy'uriya mugabo. Ariko se ndakaza ese ubu ngende akomeza mukurikire ikibazo? Ariko sha. Bebe, biteze cyane ibyo nakubwiraga, ahantu nakuzanye se urabona atari heza? Sha nta kibazo. Urahashimye reka niwe wanjye. Niyo mpamvu ubundi niyemeje ko mu bakobwa mama yashimye, ariko mama yigeze kumbwira ngo yaranakubonye ukiri mu nda ya nyoko. Oya, arabeshya. Yarakubonye, niko Wapi, yambwiye. arabeshya. Ah, ko yambwiye ngo yarakubonye. Wapi. Se ninde ari kumpamagara ndi kumwe n'umukunzi ra? Ninde ari kumpamagara? Ah, phone reka mbe nyishyize aha ngaha impande yawe, wicungire umutekano, dore ibintu bya ntabwo byoroshye. Nta kibazo. None se bebe, bite? Ni byiza. Umeze neza se? Yego. Nibyo kare nakubwiye ngo uri kugenda umbera mushya, uri kugenda umbera mushya kabisa. Oya, ibyo ni ibisanzwe. Ako haguruka twongere duhoberane sha, haguruka twongere duhoberane. Oya, jya hano wowe. Mota ntarbe tuzasubira. Kunyariye kasikese. Kunyariye kasike. Nazubaye reka, ngiye mfite ikirori ngiye gutegura hariya, nimba nazubaye ariko unyihangane mota, ngukubita agafoto k'urwibutso. Nta kibazo. Nako mota, sawa sawa. Egera ko duhoberane. Chéri, ariko ibi Ariko ntari, oya ntari. Oya. Gira gutyo. Oya, uyu ntari bari ku ntari. Oya. Oya se chéri, oya bitangira kungora, utangiye kumbihereza umunsi. Oya, ahubwo ni bimwe nakubwira. Hoteli we nakubonye, urashoboye, se arashoboye yumva umwana. Oya, ni ukuri. Wapi, ibise wazanye muri ibi? Umvise? Egera. Ako umvise nawe, nubwo tuziranye kuri kumenyera gute umuntu aba ari kumwe Bose n'umwana. njyewe kugira ngo mufate amafoto meza uzamanika mu cyumba no muri salo. Ariko uzi ko ari byo Kugira ngo umwana azajye abonaga. Ureba hejuru unanareba ifoto, sibyo? Sinzira nkubwire, ahubwo sinzira nkubwire, ureke kwifotoza neza, sibyo? Barasinziriye, barasinziriye, ntabwo uri kumva. Zikuhagikubita. Polani. Ese beza, telefone ziri he? Zigiye hehe se? Ntago mbizi. Zigiye he? Ntago mbizi. What? Kusiga wari umutubu. Oya chéri, ntabwo. Hagira bite se? Aya ntabwo nahagera. Hey, none? Reka mbapfuye mu kazi. Mu kazi? We wafata ubukwe nka buriya ntuzane ibintu byo Ubuhe kunanira. bukwe se? Njye mvuye gufata ubukwe hajya hariya umanutse hano, namanutse ku gasozi kajya kumera se kajya kamera nk'isira nk'ikirunga. Nk'ikirunga? Ese wakoraga iki? Mvuye gufata ubukwe bwa Bebe. Bwa Bebe? Noneho urafotora? Njye ndafotora. Nubona ko ndi na kamera. Umva ahubwo nkubwire. Ni ufotora neza se? Mfotora neza ngwe sapoze. Umva nkubwire rero, ahubwo urabona ejo bundi reka niba uzi gufotora neza twahuza nkaguha ikiraka. Twahuza? Twahuza. Ariko nyine kugira ngo njye nawe tubashe guhuza neza, hanze kama sampo. Sampo nyine we turabivugana. Sampo y'akabizu nyine. Akabizu? Bitarashaka. Nta turabivugana, ndabona hari n'ukuntu nyine uri boga. Reka njye ndibogari. Mba nabibonye kabisa. Nanjye nasabije abakobwa bo muri uyu mujyi wa Sha, mba Kigali. nabibonye rega sha. Nyine urabona ejo bundi mfite mariage n'umugabo wanjye. Ufite iki? Mariage. Mariage? Nyine tuzashyingirana. Mariage ni iki? Tuzakora ubukwe nyine, ni ugukora ubukwe. Urabona nashakaga ko uzaza kudufatira amafoto. Nkakwishyura, nzakwishyura neza. Umva, inyama z'ubwoko bwose Buretse nkubwire na akantu. sumbirigi nazo nzazikugura. Reka nyine buriya njyewe tugusumbirije njyana. Sumbirigi nazo zizaba zihari. Ariko se babuja, Ehe. buriya ntabwo twagira Wagira ute? Tukagira nyine. Nyine wowe urabona, ndabona uri ni boga kurusha umugabo wanjye amatuza. Ayo njye tukaba tu Ubu ni boga njye nyine. twanafata na selfie. Sha, reka tubanze tugafata. Wabonye njye twaba tuberanye kurusha umugabo wawe Nyine afite. ariko umugabo wanjye afite urabona umugabo wanjye tugiye gushyingiranwa nyine ni umunyabizinesi, afite amafaranga. Ni umunyabizinesi? Ni umukire nyine. Umva, atunze amamodoka, karitsiye yose Afite yarayiguze. amamodoka? Wumve ngo karitsiye tuzabamo Karitsiye yose yose? ni iye. Yose yose. Wagira agira Wowe tukajya- ahubwo nitumara gukora ubukwe tuzahita twaka gatanya twibanire. Njye Ndabona nawe uri na tubane. mwiza, ndabona uri boga ari mukuru, sibyo? Hari icyo bigutwaye? Njye nawe tubane. Si uri boga ari se hari ikibazo? Njye ni boga. Ndabona erega uri mwiza. Ndabona icyo kigabo ni n'igisaza nyine nuko kinkunda, kubera urabona njye ndi n'umwana, ntabwo nkuranye n'ibisaza. Urabona nawe nashyingiranwa n'igisaza? None ubwo gahunda ni ryari? Gahunda, wowe uzaze nko ku cyumweru, nibwo tuzakora ubukwe. Hanyuma nitumara gukora ubukwe tuzajya dutandukana. Imitungo yose yayinyanditseho. Imitungo? Yose. Umva, n'amazu atunze byose biri ku mazina yanjye. Ese, ariko wagira Nyine ate? urabona nanjye nakubwiye, ntabwo nkwiranye n'ibisaza. Wowe uri umusore, turangana. Nidutandukana tuzahita twibanira, urabyumva gute? Njye nawe. Nanjye nawe umukire nk'abantu bangana. Iyo umukire, umva, wumve ngo imodoka zose yagiye azinyandikaho kubera urumva ni igisaza. Kandi nanjye- Kandi ngende uw'umwana, ese urumva nashyingiranwa Kandi nabonye n'ibisaza? n'agaperime. Ufite perime? Nabonye agaperime. Ako kantu arahe? Ubwo gahunda ni ryari? Gahunda ni ku cyumweru mu bukwe, wowe ukaza ugafotora. Ngama nimero, nta kibazo. Zana Reke nyiguhereze. gutinda hano kandi mfite ibiraka byinshi. Zana nguhe nimero. Ni iyi ngiyi, wowe uzampamagara. Mabuja, nta mayinite. Nta kibazo, ntiyawe nzaguhamagara. 078 55. Reka nkubwire. Sawa. Sayibonye? Nakabonye. Sawa rero, ubwo nawe ku cyumweru. Ariko nyine Nta kibazo, uri ariko mwiza. ncyakwereka wewe.